kuva isi yabaho irazenguruka, irizenguruka kandi ikagenda mu cyerekezo kinyuranye n'icyerekezo cy'inshinge z'isaha. Niyo mpamvu izuba rirasira mu burasirazuba. Ni igikorwa karemano. Hashize imyaka igera kuri miliyari 4 n'igice ikirere cyacu kibayeho, cyuzuyemo ibicu, imyuka n'umukungugu. Kuva isanzure ryabaho, imibumbe yose yo mu kirere irizenguruka. Uyu munsi imibumbe yose iri mu isanzure isa n'igenda ku muvuduko umwe, ku murongo ugabanyamo isi kabiri cyangwa se equateur. Isi izenguruka ibirometero 1600 buri saha. Uyu muvuduko w'isi urimo kugenda ugabanukaho amasegonda 2 buri myaka 100,000. Birumvikana iri ni igabanuka ry'umuvuduko riri ku gipimo cyo hasi cyane, ku buryo utakwizera ko isi izagera igahagarika kwizenguruka mu myaka ya vuba. Niba mu myaka 100,000 umuvuduko w'isi ugabanukaho amasegonda 2, ubwo mu myaka 100,000 isi bigenza ibirometero miliyari 3 na miliyoni 840. Mu bigaragara isi izahagarara mu myaka itabarika ya kera cyane utapfa gutekereza. Gusa ugerageje kwihutisha igihe, wenda umuvuduko w'isi ukajya ugabanukaho isaha imwe buri mwaka, isi ntabwo yazatinda guhagarara. Murakaza neza mu isi nshya. Isi uyu mubumbe wahagaritse kwizenguruka, aho amajoro amara amezi 6, amanywa nayo akamara amezi 6. Isi iri ku zuba rikaze ritwika. Dore isi aho imijyi yaba yaribiye munsi y'inyanja, iyindi kabiri mu butayu bitewe n'ibura ry'umwuka wo guhumeka. Isi ifite ahazaza hatizewe. Murakaza neza muri iki kiganiro. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Ntegura iki kiganiro nifashishije igitabo Système Universel cyanditswe na Pierre Hyacinthe Azayis, ndetse na film documentaire yitwa Si la Terre cessait de tourner. Isi izenguruka iva mu burasirazuba ijya mu burengerazuba. Umuvuduko igenderaho buri segonda usa n'udahinduka, kuko kugabanukaho amasegonda 2 mu myaka 100,000 ni igipimo kiri hasi cyane ku buryo no kubimenya bigoranye. Biramutse bibayeho isi ikajya ku muvuduko uzatuma ihagarika kwikaraga mu myaka 5, isi yatangira kugenda ku muvuduko wo munsi y'ikilometero 1 ku isaha, mu gihe uyu munsi igenda ibirometero 1600 buri saha. Iki gihe ku bibuga by'indege niho hantu hatangira kugaragaza ingaruka zo kugabanuka k'umuvuduko w'isi bwa mbere. Miami Tower, American 553 just turned on final. Indege nyinshi z'ubucuruzi zigenda hifashishijwe kuma bita GPS kagaragaza amerekezo, kakerekana agace iyo ndege iherereyemo hifashishijwe za sinyare cyangwa se ibimenyetso bituruka ku byogajuru. Imwe mu nkingi za mwamba mu kugaragaza ayo merekezo hakoreshejwe GPS ni igihe. Amasaha y'ibyogajuru akorana bya hafi kandi mu buryo buhoraho n'isi. Amasaha yagiye ashyirwaho hagendewe ku masaha y'ibyogajuru cyangwa se ama-horloge atomique. Kuri iyi nshuro kugabanyuka k'umuvuduko w'isi ntibyakura ku gihe ayo masaha. Gusa ibyuma biri ku isi bikorana n'ibyogajuru ntabwo byaba bikiraho ibyogajuru byateganyaga kubibona. Imikorere ya za GPS ntabwo ipfa guhita imenyera ubwo bwoko bw'impinduka zituruka ku ngendo z'isi. Ukugabanya umuvuduko ku isi kwateza ibibazo mu bikorwa bisanzwe bikorana n'ibyogajuru mu isi. Ingaruka nazo zaba ziremereye. Za mudasobwa zatangira kwibeshya, zatangira kugusha indege kure y'ibibuga byazo. Tower, American 721, aborting approach. Mu ndege abapilote batangira kubona ko imikorere y'amaradiyo yabo yajemo impinduka. Si ibi gusa, buri munsi dushyira ku gihe amasaha yacu dushingiye ku gihe fatizo. Tuzi uko saa 6 haba hasa ndetse n'uko saa 9 z'ijoro haba hasa, ku buryo rimwe na rimwe wanarebesha ijisho ukagereranya isaha. Iki gihe amasaha yatangira kujya yiyongera. Umunota umwe watangira kujya umara iminota 5. Gusa byakanga benshi kubona saa 3 za mu gitondo bikiri nijoro no kubona izuba rica ibintu saa 6 z'ijoro. Kuva mu cyumweru cya mbere isi itangiye kugenda buhoro, ibibazo byatangira kwisukiranya muri buri mujyi w'isi. Buri munsi wajya muremure kurusha uwawubanjirije. Uko iminsi ishira, amasegonda n'iminota byagenda bihinduka amasaha n'iminsi. Haba hari impinduka zikomeye mu kubara iminsi ifite amasaha 28 kandi mu by'ukuri isigaye igira amasaha arenze 28. Isi yabirushaho kuzenguruka buhoro buhoro. Ikibazo cya mbere yateza ni iki gihe, ariko nyuma y'ibyumweru 2
ikindi kibazo kiremereye cyavuka: inyanja. Iyi si ni umubumbe ariko usa n'ubwase mu mpande, ni nk'igi ariko rifite icyo wagereranya n'amabondo mu mpande nyine. Ukwikaraga kwayo ni kimwe mu bituma amazi mu nyanja aguma atuje, akaguma mu mwanya wayo. Bitewe n'uko ubushobozi bw'izi ngufu zo kwikaraga zaba zagabanutse, amazi yo mu nyanja yatangira kunyeganyega. Amazi y'inyanja yatangira kugenda ava mu gice cya Equateur agana ku mapole cyangwa se mu mpera z'isi. Amametero cube y'amazi arenga miliyoni yatangira kuva aho ari. Uduce tw'amajyaruguru nka Arctique Canadien nitwo twabanza kugaragaramo ikibazo. Hari uduce nka Arctique twatangira kugerwaho n'amazi nk'aho inyanja ya Atlantique yuzuye. Uku kuzamuka kw'amazi y'inyanja kwazana impinduka mu mwuka duhumeka. Ikirere giherereye impande n'impande z'umubumbe dutuye. Birumvikana uko kigenda n'uburyo kinyeganyega ni kunjyana n'umuvuduko nk'uw'isi yacu. Ubu noneho kuko umuvuduko w'isi waba wagabanutse, ikirere cyangwa se atmosfera cyakurikira inyanja zaba zerekeza ku mpera z'umubumbe. Imijyi iherereye hafi yo ku mpera birumvikana niyo yakorwaho mbere. Mumbai na Singapore umwuka wo guhumeka wagenda ubura gahoro gahoro. Mu majyaruguru imijyi iri ku butumburuke yatangira kugira ibibazo. Abantu baho batangira guhumeka nk'abari kuri metero 4500 mu kirere, kandi bibi byaba bikiri imbere. Aha umuvuduko w'isi waba wamaze kugabanukaho ibirometero 225 mu isaha. Umunsi waba usigaye ugira amasaha 28, amasaha 2 y'inyongera ku manywa n'amasaha 2 y'inyongera mu ijoro. Hari ibihugu byaba birimo gukomeza kuzuramo amazi aturutse mu nyanja zaba zifite amazi yazamutse. Ibihugu byegereye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwazo byaba bitarahura n'ikibazo cy'ibura ry'umwuka cyangwa se imyuzure. Gusa nabo bahita bibasirwa n'ikindi cyago gikomeye: imitingito y'isi. Ubusanzwe isi igizwe n'ibice bitatu: icyo bita noyo cyangwa se agatima k'imbere, manto, n'icyo bita croûte extérieure. Ibi byose uko ari bitatu bizengurukira icyarimwe. Ariko umuvuduko isi igenderaho uramutse ugabanutse, buri gice kiyigize cyagabanya umuvuduko ku rugero rwacyo. Ngiyi impamvu y'imitingito. Isi yaba isa n'irimo gukaka cyangwa se hari ibisa n'ibyikubanaho imbere. Imitingito mu mazi y'inyanja yaba iri ku gipimo kitigeze kibonwa n'umuntu uwo ari we wese ku isi. Zimwe mu nkangu zacika munsi y'inyanja zajya zizamura ubushyuhe butarabaho. Amamiliyoni y'amafi yishwe n'ubwo bushyuhe n'imitingito yaba yuzuye inkengero z'inyanja n'ibiyaga. Iki gihe ibirunga bitabarika nabyo byatangira kuruka. Uko umuvuduko w'isi wagenda umanuka, niko umuvuduko w'amazi wakomeza kuzamuka yerekeza ku mpera z'isi. Ibihugu n'imijyi bigenda bisa n'ibirengerwa. Inyanja ya Arctique yari isanzwe ifite ubujyakuzimu bwa metero 4500, yaba yamaze kugera kuri metero 13,000 by'ubujyakuzimu. Amazi yose aturuka mu nyanja n'ibiyaga byo mu majyepfo yerekeza ku mpera z'isi yagenda asa n'akama, ariko agakomeza urugendo. Ku nshuro ya mbere Ubwongereza bwahita bufatana n'ibindi bihugu by'Uburayi nk'Ubufaransa n'Ububiligi. Nta nyanja yaba ikirimo hagati. Irlande nayo yahita ifatana n'Ubwongereza. Byaba bisigaye bishoboka kugendesha amaguru ukava i Londres ukagera i Paris. Muri Amerika Floride yahita ifatana na Cuba. Mexique yaba yiyongereyeho ahantu hangana na 1/3 cyayo kubera ko hari amazi yaba yamaze gukama. Ikirere nacyo cyatangira gutakaza umwuka wacyo wigira mu bice bifite ubutumburuke bwo hejuru. Aha niho haba hakiri umwuka wo guhumeka. New York, Londres na Toronto iki gihe baba nta byago baragira, ariko imijyi nka Mexico ndetse n'indi mijyi yo mu majyepfo yabisa n'iyakatiwe urwo gupfa. Umwuka waho ntiwawukiri wo guhumeka. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Denver ho muri Colorado, umuntu uhari yajya yumva umujyi usa n'uwazamutse mu kirere inshuro 3 zaho wari uri, kuko guhumeka umwuka waho byajya biba bimeze nko guhumekera hejuru y'umusozi wa Everest. Ku maradiyo baba barangira abantu duce tukirimo umwuka wo guhumeka. Uko iminsi yagenda ishira, amazi yarushaho kwiyongera mu majyaruguru, mu gihe umwuka waba ingume mu majyepfo.
kuguma muri Denver byaba bisa no kwiyahura. Leta z'ibihugu zatangira guhungisha abantu bava mu bice by'amajyepfo. Ibirunga n'imitingito byaba byasenye imihanda itabarika. Kugenda mu mihanda ntibyaba bikiri ikintu wagiramo umuntu inama. Amazi byaba yaragiye mu bice bimwe. Australia na Indonesia byaba byaramaze kwifatanya byarakoze umugabane umwe. Hong Kong n'ibindi bice byegeranye byaba byarumagaye. Ubwikorezi bwo mu mazi bwaba butagishoboka mu mpande enye z'isi. Nyuma y'umwaka umwe umuvuduko w'isi waba ugeze ku birometero 300 ku isaha. Aha isura y'isi yabirushaho guhinduka. Amazi cyaba kigenda kuva i Londres ujya i Paris n'amaguru byahita bihagarara kuko amazi y'inyanja yagiye ava imihanda yose akajya kuzura ku mpera z'isi. Yahita arema inyanja nshya mu Bwongereza. Londres yahita izimira. Berlin nayo yaba yazimiye ndetse na Moscow. Iyi mijyi y'amateka mu Burayi yakwisanga mu ndiba y'inyanja nshyashya. Byaba byarahitanye amagana y'amamiliyoni bahoze batuye aho hantu. Imijyi yo mu majyaruguru ya Canada yo yaba igihagaze. Toronto, Vancouver, Montreal. Aha abahanga mu by'ikoranabuhanga n'ubumenyi bw'isi batangira guhimba ahantu abarokotse bakwihisha hatapfa kugera imyuzure ndetse n'umutingito utapfa gusenya. Aha ni mu buvumo butandukanye bukomeye. Mu myaka 2 n'igice umuvuduko w'isi waba ugeze ku gipimo cy'ibirometero 320 mu isaha. Ibihugu bimwe byaba byaramaze kwibira munsi y'inyanja ngari, ahandi hari umwuka udahumekwa. Ku bantu barokotse haba hari ikindi kibazo gikomeye. Buri munsi umwe wajya umara iminsi 2, bivuze ko ijoro ryajya rimara amasaha 60 n'amanywa akamara amasaha 60. Abarokotse bajya babura ibitotsi kubera gutinda mu buriri. Ikiremwe muntu ntabwo cyarimwe mu buryo gisinzira amasaha arenga 60 ingunga imwe. Ababa muri ubu buzima bakumva bijya kumera nk'ibisanzwe kuko n'ubundi hari ibihugu bigira amasaha menshi y'ijoro n'ay'amanywa byo bita décalage horaire, ariko byaba ari ibihoraho. Ibi nibyo byaba ari ibyago ku bantu baba mu mijyi igifite umwuka wo guhumeka. Abantu bazi iby'imibumbe ibi bintu babizi neza cyane. Mu bihe nk'ibi abantu bajya bumva umunaniro udasanzwe mu mutwe. Ukwiyongera kw'ingano y'amasaha agize umunsi byatuma inyamaswa nyinshi zitangira guhunga. Inyamaswa zimwe zapfira mu mayira zizize ubukonje mu ngendo. Nyuma y'imyaka 4 umunsi umwe wajya ugira amasaha 628. Iki gihe isi yaba igenda ibirometero 60 ku isaha imwe. Izuba ryajya ricana iminsi 13 ritarazima igakurikirwa n'iminsi 13 y'umwijima. Igihe cy'ibihe 4 dufite uyu munsi cyaba cyaribagiranye. Muri iki gihe cy'amajoro adashira ubushyuhe bwamanuka bukagera kuri °C 55 munsi ya 0. Imijyi yo mu majyaruguru ya Amerika yabibarizwa munsi y'inyanja ya Atlantique na Pacifique zaba zaramaze kuba inyanja imwe. Amamiliyoni y'abantu yaba yaramaze gupfa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no muri Canada. Mu mujyi wa New York, umujyi uri ku butumburuke bukomeye mu mijyi yose yo mu biyaga bigari, imiturirwa yabo yabigezwe mu cya kabiri. Bidasubirwaho haba hasigaye ahantu hake ho kuba. Afrika, Australia na Amerika y'amajyepfo haba ari ahantu hadaturwa kubera ibura ry'umwuka uhumekwa. Hafi ya Equateur wajya uhumeka nk'umuntu uri mu kirere kuri metero 10,000 ahasumba ku gasongero k'umusozi wa Everest. Hari abantu baba bakiri mu mato manini bashakisha aho kuba. Imikorere y'amato nayo yaba ifite ibibazo bikomeye kuko za GPS zitaba zigikora. Kuzenguruka ku isi ku gipimo kiri hasi byatuma imiyaga myinshi yo mu burasirazuba yirunda mu gice cy'isi cy'amajyaruguru, naho imiyaga yo mu burengerazuba ikirunda mu gice cy'isi cy'amajyepfo. Ibi babyita effet de Coriolis. Ibi byagira ingaruka zikomeye ku kugenzura imiyaga. Nta cyuma na kimwe waba wakoresha ngo ugenzure mu buryo bwizewe icyerekezo cy'umuyaga. Imiyaga mishya y'amanticyclone yakuburuye umubumbe. Ukumara iminsi 13 y'amajoro byateza ubukonje bukomeye, urubura rukikuba inshuro nyinshi cyane mu bihugu by'Uburayi. Ahangaha noneho umunsi umwe waba ugira amasaha 768. Kuri iyi nshuro isi yabizenguruka hamana. Mbere yizengurukaga ibirometero 1600 mu isaha.
izuba ryaba ryaka iminsi 16 butarira. Inyanja hafi ya zose zaba zarageze ku mpera y'isi. Inyanja nshya ebyiri nazo zaba zaravutse. Mu gice cy'amajyaruguru y'isi haba hari inyanja y'amajyaruguru ifite ubujyakuzimu bw'ibirometero 16. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zose zaba zifite ahantu hangana n'ibirometero kari 800 byo guturaho, ubuso bungana na munsi ya 1/10 cy'ubuso zifite uyu munsi. Inyanja nshya zaba zaramaze kuzana amafi, abantu basigaye babona ibyo kurya. Kuko izi nyanja zaba zirahahoze imijyi, aya mafi nayo yaba afite ibyo kurya. Abagabo n'abagore baryaga ibyo muri supermarket batangira kujya baroba amafi yo kubatunga. Hamwe n'ubushyuhe bwa dogere Celsius 55 munsi ya 0, abantu baba bafite amahirwe yo kubaho iminota mike cyane. Mu gihe umuvuduko w'isi waba urushaho kugabanuka, urubura noneho rwahagarika kugwa. Aha effet de Coriolis yahita ihagarara. Imihengeri nayo yagera igasa n'itanze agahenge. Imvura yaba nyinshi cyane ku nkengero z'inyanja. Abasigaye mu mijyi itararengewe nka Miami, ikibazo gikomeye baba bafite ni inzara. Ubuzima bwiza bwose bwatangwaga n'iterambere bwaba ari ikintu cya kera. Hategerejwe ko isi ihagarara burundu, ibindi bibazo bikomeye byaba biri imbere. Abantu mu mahema, mu bukonje buzamara iminsi 13 kandi ari mu mwijima, nta cyizere cyo kuzaba hejo cyaba gihari. Nyuma y'imyaka 5, nyuma y'uko isi itangiye kugenda buhoro, umunsi umwe wajya umara umwaka umwe. Aha isi yahita ihagarika kuzenguruka bidasubirwaho. Inyanja n'ikirere byahita bihagarika guhinduka. Mu bice byose byegereye ekwatere nta mwuka wo guhumeka waba uhari. Isi ntiyaba ikizenguruka, ariko yaba ikiri mu nzira yo kuzenguruka izuba. Kuva iki gihe byazaba mu ijoro mu gihe cy'amezi 6, bikaba ku manywa mu yandi mezi 6. Icyitwa ijoro n'amanywa nk'uko twabimenyereye cyaba cyavuyeho. Ubu cyaba kibarwa ni imyaka. Igice kirimo izuba ryaba ryohereza imirasire ityaye cyane ku isi. Mu bice biri munsi neza y'iyo mirasire, ubushyuhe bwagera kuri dogere Celsius 55. Imiyaga iteye ubwoba yakubura henshi. Mu kindi gice kitari munsi y'imirasire y'izuba, ingaruka ntabwo zaba zicaye cyane, gusa imvura yabigwa ukwezi kose idahita. Mu mezi 6 y'ijoro hajya hagura urubura rwinshi cyane, kuko mu ijoro ubushyuhe bwajya buba kuri dogere Celsius 55 munsi ya 0. Dogere Celsius 20 munsi y'ubushyuhe bujya buba igihe itumba ryakabije muri Arctique. Inyanja nshya ku mpera y'isi zajya zihinduka ibibuye mu gihe cy'amezi 6. Mu isi itanyeganyega, abaturage bakiriho baba basa n'abakatiwe gupfa. Iki gihe abarenga miliyoni 6 baba baramaze gupfa. Ugusimburana kw'amanywa n'ijoro, ubukonje n'ubushyuhe byazakomeza uko kugera ku mpera z'ibihe. Nsoreje ikiganiro sobanukirwa cy'uyu munsi. Ushobora kunyandikira igitekerezo cyangwa ingingo wumva twazaganiraho kuri page ya Facebook